Okay guys, muri video tugiye kureba hamwe utuntu tw'ingenzi ukwiye kumenya kuba wakoresha muri application ya InShoot ukoresheje phone yawe. Ibintu by'ingenzi ukwiye kuba uzi mu gihe uri gukoresha application ya InShoot. Ushobora kweditinga video, ushobora kweditinga amafoto cyangwa gukora thumbnail, ariko mbere ya byose ugomba kuba uzi utuntu tw'ingenzi uburyo InShoot ikora. Ashobora kuba ari ubwa mbere ugiye kuyikoresha, iyi video ni iyawe. Ku bantu batagira InShoot muri phone zabo, urahita uza hano, ikintu cya mbere uraza hano kuri Play Store, ucyageze muri search usacingamo gutya ngo InShoot gutya. Numara gusacinga yangingi uraza guhita ibona abari ibisa gutya. Kuba atayizi urahita uza uhita ifungura, kandi hano handitse open. Ukimara kwifungura uraza kujya ahantu handitse ngo video photo college. Twebwe tugiye kureba utuntu tw'ingenzi, reka duhere ku buryo beditinga video. Turaza hano dukande kuri video, nitumara gukanda kuri video dukande kuri new. Ubwo ni project dushyiramo video yacu twifuza ku editinga. Turadufashe muri video dufite muri phone yacu, turaza hano dutoremo video imwe gutya, tuyishyiremo, turakanda kwa kariya kavi. Ndabanza nyigabanye volume batama copyright, ariko kuko azaba ari video yawe uzaba uri gukora, wowe uzaba uri kwikora uko ushaka. Niturangiza ikintu cya mbere dukora tukigera muri InShoot, hari abantu bakunda gukora kenshi ugasanga nk'amarogo yo kuri InShoot yajyaza kuri video zabo nk'iyi logo. Urabona ko ino logo ibiri hano, wowe uhituza ikintu uhita ukora, uhituza ukayikandaho gutya. Wamara kuyikanda bahita bakubwira ngo free remove, ikabanza ikagenda, ugategereza logo ya InShoot bakayikuraho. Tegerezaho gato igahita ivaho. Iyo imaze kuvaho, urabona ko imaze kuvaho, bahita bakugarura muri video yawe. Imaze kuvaho, ikintu cya mbere bahita bakora, bahita bakugarura muri video yawe. Noneho nimba video yawe wifuza izajya ku mbuga zigiye zitandukanye, wifuza ko izajya kuri TikTok, kuri YouTube, hano haba hari akantu kitwa canvas. Kano kitwa canvas, ikintu uhita ukora uhita uzuga agakandaho. Ino canvas turaza tuyikandeho gutya. Nitumara kuyikandaho, niba twifuza ko izajya kuri TikTok dukande hano gutya, niba twifuza ko izajya kuri YouTube tuyikandeho gutya. Tuvuge dushaka izajya kuri YouTube, niturangiza twemeze gutya. Ubwo ni gutya bizagenda. Noneho niba ushaka gushyiraho text, uraza hano handitse text, warangiza umaze ukanda hano text, uzugakanda n'ubundi hano handitse ngo text. Nimba ari kwandika, ukaza ugahita wandika wenda InShoot wenda ni urugero editing. None iyo umaze gukanda gutya, tuvuge ntago ari ino font ushakamo cyangwa ushaka muri indi bara, ugakanda hano ari utubara gutya. Uraza ukakanda ugahita ubona amabara, ukaza ukakanda ku ibara ushaka gutya, video yawe ikaba ari kwita imera. Urabona ko iri kugenda ijya muri rya bara gutya gutya. None iyo ushaka ko ushaka no kuba washyiraho shadow glow, ukakanda gutya, ukaza ugashyiraho amabara abonerana cyane gutya. Urakubona ko shadow glow uri bonerana cyane kurusha kwa kundi yari ameze. Urabona ko aba ari kuzaho akantu k'umuhondo. Ugenda ukoresha utuntu tugiye dutandukanye. Ushobora kuza hano kuri opacity ukagenda ugabanya cyangwa ukongera, ukemeza bitewe n'uburyo ubishaka. None iyo ubonye ko hari ibintu ushaka kongera kuri text, ukanda kano kantu k'agakiriyo gutya. Wamara kuhakanda, dushaka kongeraho ibindi bintu, dushobora kuza kwa tuno tuntu tw'uturongo dutatu gutya tukakanda. Tukaba twaza hano kuri body gutya, ikajya ihagaze gutya. Hano ikajyaho isa iberamye gutya, biterwa n'uburyo bishatse. Urabona hano hari a ebyiri, iki nicyo bita font. Ukabaza ukahitamo gutya, ushaka ko bizaza muri izi nyuguti, ushaka ko bizaza muri izi nyuguti, ushaka ko bizaza muri izi nyuguti, ushaka ko bizaza muri izi nyuguti gutya. Yani gutyo bikorwa. Noneho ushaka ko text yawe izaba iri kugaragara kuri video yawe yose, uraza hano ukayishyiraho. Nimba ushaka kuyisizinga, ukayisizinga gutya, ukaza ukayisizinga, wowe uyikoraho ukayisizinga muri video yawe, ko text yacu izaba igaragara muri video gutya. Noneho tuvuge niba dushaka izajya kuri video yose, turaza tukayikandaho gutya ino text, twarangiza tukayiscrollinga tuyizana hano. Nimba dushaka izarangirana na video yacu gutya.
gutya tukaza hano gutya tukaba twayishyira kuri video yose, urascrollinga hose ukayishyiraho. Noneho nimba tudashaka iyo tuje nimba tudashaka cyangwa reka twemeze gutya. Noneho tuvuge iyo tugiye gusiba ikosa, dukanda kuri video yacu, twamara tuvuge tugiye gusibamo agakosa gato, twarangiza tugascrollinga tuzana hano tugashaka akantu kanditse split. Kano kantu nagacamo ngaka, kano kantu ka split kari hano gutya, uhita ukabona. Split ni iyi ngiyi iri hano gutya, kano kantu kari hano, warangiza ugahita ugakandaho gutya, ugahita uyikatamo. Nimba ushaka muri video harimo ikosa kugera hano gutya, ukongera ugakanda ka kantu ka split gutya, ukagakanda gutya, uraza ugakanda split gutya, wamara kuyikanda ugakanda kuri ya video wifuza kivamo, ukongera ukayikandamo gutya, wamara kuyikanda uhita ubona delete hano, ugahita uyikanda, ikosa ryawe rigahita rivamo. Nimba wifuza, nimba uri kubona cyangwa video yawe uri kubona harimo ikosa, ushobora kuba wakoze video uri kubona harimo ikosa, ushobora kuba ushaka sticker, uraza ugakanda hano gutya, ugahita ubona sticker. Nimba wakoze nka video isekeje, ukaza ukazibona ukazikandaho zigahita ziza kuri video yawe gutya. Noneho warangiza uhita wongera ukemeza. None ushaka kugira video zawe ushaka uraza ukayikandaho gutya, wamara kuyikandaho ugahita uza ahantu handitse ngo ahantu habanditse ngo duplicate, uraza ukakanda tukatuzo twashaka hano gutya, hano zi duplicate, ugahita wakanda gutya. Video zawe tayari zigahita ziba ebyiri biterwa n'uburyo ubishaka. Yongera urumuri cyangwa kurugabanya nk'ibisanzwe, uza hano kuri opacity ukagenda urugabanya gutya biterwa n'uburyo ubishaka. Harimo utuntu twinshi niko ugenda ubikora. Ushobora gushaka gukora crop, hari video ushaka kwagabanya ni ibisanzwe, naho uraza ukaba wayigabanya gutya video yawe ukayigabanya. Ushobora kuba ushaka kubashyiraho background, ukaza hano kuri background ukaba wayishyiraho. Uraza hano ukagenda ukanda kuri background, igenda ijyaho gutya, background bitewe na background ushaka. Hano haba harimo amabara menshi ya background, uraza ukahitamo ukemeza kano kantu gutya, kaza hano gutya. Ushobora no kuba ushaka kuba washyiramo music, uraza n'ubundi hano ugakanda hano handitse audio, ukaza ukakanda gutya, hano handitse audio ugakanda music. Wamara gukanda music wakwereka ngo my music, ugahita wakanda gutya music, uhita ubona imiziki ugira muri telefone yawe cyangwa amabiti ufite muri telefone yawe, ukaza ugashyiramo iyo beat. Nimba wakoze nka comedy cyangwa ikindi kiganiro ukaba washyiramo ugahita wemeza. Ni ibintu byoroshye guys. Ushobora no kuba ushaka gushyiramo effect kuri video, uza hano n'ubundi hano handitse effect, hari akantu kameze nk'akanyenyeri, ukakanda gutya. Wamara kuhakanda ukabona handitse ngo effect, ukaza ukakanda, ubona ama effect menshi aba agiye atandukanye ari kunyeganyega. Ngaya ama effect aba agiye harimo tayari, uwo urategereza gutya igahita ijyamo. Ubwo nyine video yacu hano twari twakatiye ihita iba nk'ingi gutya. Ukaza ugakanda kuri effect, hari ama effect agiye atandukanye ukagenda uyishyira muri video yawe bitewe n'uburyo uri kubona ko effect iba nka ya video. Ukaza ugakanda hano nimba wifuza ko izangana na video yose, ukaba wayiscrollinga ukabinganya effect ikajya kuri video yose. Warangiza uraza hano ugahita wemeza gutya. Ibyo nibyo bintu by'ingenzi, ibindi tuzatubireba mu zindi video zitandukanye. Iyo urangije wizuza ugakanda hano export, ugahita ukanda export, n'ubundi video yawe igahita yisavinga. Urategereza video yawe ikagera ku 100, yamara kugera ku 100 igahita ijya muri gallery, ukaba wayishyira ku ma YouTube, kuri TikTok bitewe na video yawe ikintu wayikoreye. Guys, nimba uri mushya kuri iyi channel yacu, kabiza kuzajya ubona izindi video, wibuke kandi subscribe, ufungure inzogera kugira uzajye ubona izindi video. Niba ubona video hari ikintu yagufashije, ukande like, usharinge n'ahandi, uzabonane muri video y'ubutaha.